tuzatora Green Party igisubizo cy'abanyarwanda Green Party umusanzu kubaka igihugu reka tugutore wowe Green Party kugira ngo igihugu kigire umutekano urambye kandi nabo bawurinda bose babeho neza Chumbi meza no mushaharo zira kugihe kugira ngo ireme ry'uburezi rigerweho kandi neza no kubuye Sunifeza ya nwe aha ariko byuko hano hano rero hano hano arasobanu wabonye neza Oui, Amigira mahoro. Murakoze ko mu mwanya w'ijambo ayobozi umutwe wa politiki Green Party tubahaye ikaze mu murenge wa Ntarabana muri ibi bikorwa igihugu cyose kirimo byo kwamamaza intumwa zizaduhagararira mu nteko ishinga amategeko ubuyobozi bw'umurenge bubahaye ikaze kuko mu nshingano dufite dushinzwe gufasha cyangwa korohereza imitwe yose ya politiki ikora ibikorwa byo kwamamaza abazaduhagarariye mu nteko ishinga amategeko ni inkumbiri ya demokarasi kandi niko igihugu cyacu cyiyemeje ko tugomba kuba igihugu kigendera kuri demokarasi kandi akenshi demokarasi igaragarira muri ibi bikorwa by'amatora ku nzego zitandukanye agenda aba hirya no hino mu gihugu nagira ngo rero nk'abatwaye umwanya wanyu mbahe ikaze bifurize ibikorwa byanyu byiza byo kwamamaza umusanzu wa politiki Green Party hanyuma nabifurize no kuzatsinda amatora murakoze Aho! Niho heza! Niho heza! Ndagira ngo yakwa perezida babe umwe mu bakandida dufite atugezeho imigabo n'imigambi y'ishyaka ndagira ngo Madamu Sylvie yigire hino benshi bari baje bati tuzatora iki ko dutora ibitekerezo reka dushingire ku bunararibonye bwacu madamu Sylvie atugezeho imigabo n'imigambi Green Party boye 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 Green Party boye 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 demokarasi boye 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 urakoze murakoze
nkuko abivuze amazina yanjye nitwa Mutesi Sylvie. Abantu bari hano mwese ababyeyi abana urubyiruko mwese nka Girini Pati turabishimye kuko tubafitiye inkuru nziza. Twazanye imigabo n'imigambi myiza aho buri muntu wese ari buze kwisangamo. Muri iyo migabo n'imigambi rero twazanye, ndaza kuvuga ku bintu bibiri. Ndaza kuvuga ku bijyanye iterambere ry'umugore n'uburinganire. Ikindi ndibuvugeho, ndabona iyi santire ari santire y'ubucuruzi. Ndaza kuvuga no ku bucuruzi, ndabivugaho gatoya kuko kugira ngo nze guha n'abandi umwanya bavuge. Ndahera ku kibazo cy'ubucuruzi. Hano hari urubyiruko, hari ababyeyi, hari abasaza, ariko uko turi hano twese ntabwo ari uko twese twaje gucuruza. Hari abadafite ibyo bakora, hari urubyiruko rwaje hano rurimo kwigendera kubera ko nta kazi rufite, nta gishoro bafite. Rero ama Girini Pati mu byiza twabazaniye, murabizi ko mu gihugu cyacu twacuruzaga caguwa. Abacuruzi bari hano mwese murabizi ko twacuruzaga caguwa, birahari ariko imisoro barayihanitse. Imari ntabwo ibasha kwinjira neza mu gihugu, ni nkeya. Ibyo byatumye urubyiruko baba abashomeri benshi. Twese rero nka Girini Pati twararebye dusanga atari byo. Turifuza ko inganda z'iwacu mu gihugu tuzihesha agaciro, iby'iwacu mu gihugu tukabiteza imbere, ariko ntabwo bihagije. Tukaba twifuza yuko caguwa yakongera ikagabanywa mu gihugu, ubushomeri bukagabanyuka. Caguwa igihari ndabizi neza. Hari umuntu wajyanaga ibihumbi bitanu akarangura imyenda agacuruza, ndetse n'ibihumbi bitatu imyenda baza bamama bajyaga kurangura bakazana imyenda bagacuruza. Ariko ubu ngubu ntabwo wagera amafaranga 30,000 ngo ugiye kurangura, ntacyo wazana. Ibyo byose murabizi. Rero twaje na Girini Pati kugira ngo muduhe amajwi yanyu, twaje kwiyamamaza kugira ngo mudutume mu nteko, kugira ngo nitugereyo tuzaganire n'abandi tuzaba twasanze ku kibazo cya caguwa yongere igarurwe ku isoko, ubushomeri bugabanyuke mu rubyiruko. Usibye n'urubyiruko, ubucuruzi bwa caguwa bwari butunze imiryango myinshi, twese turabizi. Ntabwo byakunda rero mudatoye Girini Pati, bizakunda yuko mwadutoye mukaduha amajwi yanyu, twagerayo icyo kibazo tukakivugaho, tukakiganira n'abandi tuzaba twasanzeyo, tugatora itegeko kizadufanya kugira ngo twongere ducuruze, ubushomeri bugabanyuke, urubyiruko mu bamama. Sibyo? Muradushyigikiye? Niba mudushyigikiye rero muzayigaragaze ku itariki 3/9 mutora Girini Pati. Ndabizi ko ari igisubizo cya benshi, sibyo? Murakoze. Ndashaka kongera kuvuga ku kijyanye n'uburinganire n'iterambere ry'umugore, sibyo? Abamama muri hano mwese ntimubizi ko abagore twateye imbere, ntimubizi? Ntabwo mubizi abagore twateye imbere nubwo mwabyukiriza cyangwa mukarira, ariko twateye imbere, sibyo? Ariko hari ikintu bita iterambere ry'umugore cyangwa uburinganire. Ndashaka kuvuga ku buringanire aho
ba mama twafashe uburinganire nabi nimuze kumfata nabi cyangwa uvuge ngo uriya mama yazanye ibiki yazanye ibyo Kigali oya ni ikibazo gihari kijyanye n'ihohoterwa ry'abagabo mu ngo rirahari akenshi tuzi ihohoterwa ry'abana ariko ihohoterwa ry'abagabo ni uko batavuga sinzi niba mutamukurikira cyane abantu bazi mu Bugesera mujye munakurikirana abagore bo mu Bugesera kurusha abagabo abagabo akenshi ntibagira ijambo nta bivugiro bafite ujya kuvuga ku mugore ukavuga ngo oya ngo perezida w'igihugu yaravuze ngo mu mugore dositaci ntabukora ku mugore twabigize urwitwazo rero duhohotera abagabo bacu munsi murabizi namwe hariho mujya mubona ukavuga ha uriya mugabo yaragowe n'ukuri kw'imana najya vuga rero nka girini pasi ntabwo dushaka ko umugore azamuka wenyine ngo abagabo bakandagize turabizi ko abagabo bahora ari abayobozi bacu ariko hari abagabo batakivuga sibyo nka girini pasi rero twaje ntabwo nange kuvuga ibintu bibi ni ukugira ngo twese abamama twisubireho twubahanye abagabo nabo bahabwe agaciro nk'uko tujya tugira umunsi w'abagore bityo abagabo nabo tubahe agaciro tureke gutesha agaciro baduhaye abagabo usigaye uvuga ubwa kavuga ngo aha abagore mwimirijwe imbere sibyo nagiye ni pasi rero cyangwa nkange umugore nayabirebye ndavuga nti abagabo bakecetse kuko nta ruvugiro bafite ariko ibi bintu nzabivuga kugira ngo nabo bagire ijambo abagabo muri hano mwese muri hehe ntabwo mubizi ko bihari mu ngo zacu nagiye ni pasi rero twajyane kugira ngo mujye amajwi yanyu nawe mudutore tuzabatora yeee mudutore kugira ngo icyo hohoterwa ryo mu ngo rigabanyuke n'impfu zase na hato ziterwa n'uko umugabo atinya kubwira umugore atinya kuba yakubita umugore nta mpamvu yo kumukubita ariko niyo mpamvu rero twaje hano tubwira abantu bose nta kurobanura umukuru umutoya ngo twibanda ku bantu bamwe twese tuzamukira icyarimwe nagiye ni pasi rero icyo tubasaba ni amajwi yanyu mudutore nitujya mu nteko tuzaganira n'abandi tuzaba twasanzeyo tuganire dutore itegeko rirengera umugabo nawe agire uruvugiro sibyo mwanyaze ndabashimiye rero ku itariki eshatu muzatore girini pasi mureba ahantu hari ibinyoni y'ikizu mwayibonye mwese cyangwa ngaha hari igihwagari nimuhatora muzaba mutoye girini pasi kandi tuzabera abavugizi beza kandi tuzagaruka tubagezeho ibyo mwadutumye mbaye mbashimiye mwese kandi ko muzadutora murakoze mugire amahoro amashyi menshi kuri kandida depite Sylvie ati ihame ry'uburinganire si uko umugore ajya hejuru y'umugabo cyangwa ngo umugabo ajye hejuru y'umugore kuringanira nicyo bivuze rero aravuga ati hari hamwe abagore bakandamije abagabo ntabwo ari kuvuga ngo ni akarere kose ka Bugesera ahubwo ni hamwe cyangwa urugo rumwe cyangwa muri rurindo cyangwa n'ahandi ni muri rusange ndagira ngo nkore ubugororangingo bw'ibyo ngibyo ndagira ngo rero twitegura umukandida wa kabiri bije amfungurire ku byuma gatoya na kamurari abashyushyarugamba bacu nabo bitegura so.
Murakoze cyane nyakubahwa chairman w'ishyaka Green Party ba nyakubahwa abayobozi b'ishyaka ba nyakubahwa abayobozi b'inzego za leta bwite ba nyakubahwa abakandida depite muri Green Party na abanyarwanda abanyarwandakazi muri hano baje kubifuriza demokarasi irambye uyu munsi rero ndishimye cyane njyewe amazina yanjye nitwa Mwiseneza Jean Marie Vianney ndishimye kuba mpagaze ahangaha iwacu irurindo nanjye ndi umunyarurindo mvuka haraguru ahangaha mu murenge wa Rusiga ndi iwacu rero ndi irurindo ndababwiraho bike ku byiza nabonye mu ishyaka Green Party noneho mbone ngire nicyo mbasaba kandi nizere ko mutari bukinyime umwana usaba ababyeyi ntabwo avunika banyarurinda oye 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 rero muri Green Party nabonyemo byinshi nk'umwana wanyu wo muri rurindo nageze muri Green Party nsangamo byinshi byiza nk'uko izina ribivuga Democratic Green Party of Rwanda harimo demokarasi hakabamo na Green Party no kurengera ibidukikije njyewe rero nanjye icyo nababwira ni uko ndi muri domaine nize muri Université y'u Rwanda ibijyanye na Nature Conservation murumva rero n'ubundi ndi muri domaine ntabwo nzababera intumwa mbi rero icyo nabonye muri Green Party harimo ni ishyaka ririmo abantu b'abahanga cyane bareba kure bagatekereza kandi biteguye gukora bakorera igihugu cyabo icyo narakibonye muri Green Party ni abantu bareba ibyiza bakareba n'ibiteye ibyiza ibigenda n'ibitagenda Green Party rero irashima rwose irashima hari ibikorwa byiza leta y'u Rwanda yakoze ibyo Green Party irabishima ariko kandi Green Party ntabwo yaziye gushima gusa ngo birangiriraho nta nubwo yaziye kunenga ahubwo yaje kunganira icyo bita improvement and innovation ni ukongera ibyakozwe bikagenda neza no kuzana ibishyashya bitarakorwa Green Party rero muri ibyo ntabwo yarebye kure ntabwo yarebye hafi ahubwo yarebye kure ikajya ireba bya bindi byasigaye akaba ari byo iza ishaka guteza imbere rero ntabwo Green Party ari ishyaka rirwanya leta oya ahubwo ni ishyaka riharanira guteza imbere leta y'u Rwanda mu byo ushyize imbere murabizi twese nko muri rurindo abenshi dutunzwe n'ubuhinzi rero Green Party yatekereje ku rubyiruko ruhinga babandi bari hagati y'imyaka 14 kugera kuri 25 nibo akenshi ubusanga nta mirimo
igaragara yo gukora bafite Green Party rero yitekerejeho itekereza uburyo izateza imbere rwa rubyiruko muri iyo myaka ruhinga narwo rukiteza imbere kugira ngo rwe gusigara bwa bushomeri bavugaga bwose bugacika buhereye muri rwa rubyiruko Green Party rero ni imwe mu ishyaka rifite imigabo n'imigambi myiza yo kuzamura igihugu cyacu banyarurindo dufite ibirombe bivamo amabuye y'agaciro rutongo gashorongi n'ahandi Green Party aho bacukura amabuye y'agaciro usanga baca munsi y'ubutaka bakava hano bakarenga kilometero eshanu bakurikiranya amabuye batarayabona Green Party cyo yagitekerejeho kubera aba bahanga bayo yanzobere zayo nabwiye bateganya kuzakora ikarita igaragaza nk'ibuye by'agaciro riri umuntu atiriwe ahinga umusozi wose mu rwego rwo kurengera ibidukikije ibyo bintu Green Party irabifite n'ababibonye nk'umwana wanyu ibyo mbabwira ni ukuri ntabwo nababesha rero Green Party kandi yatekereje no mu guteza imbere ubucuruzi buciriritse itekereza gushyiraho ikigega gifasha ubucuruzi buciriritse ndetse kandi itekereza no kuri ya misoro abacuruzi baciriritse bya bijumba byawe bakuye mu murima ukabijyana ku isoko ukabisorera mbere y'uko ubigurisha Green Party ibyo yabitekerejeho ubucuruzi bwo hasi izabukuriraho imisoro ariko kandi nabo hejuru bafite ubucuruzi buteye imbere nabo basore ni byiza rero ibyo Green Party yatekereje ku banyarwanda icyo nabasaba rero nk'abanyarurindo ni ukuyituma Green Party n'abakandida bayo baje ngo bababere intumwa nziza bajye mu nteko buriya n'umunyarwanda waciye umugani ngo imiti ikora ikoranye Green Party ishaka kujya mu nteko igasanga y'abandi baturutse mu yindi mitwe ya politike bagafatanya bakavuga bakavugira abanyarwanda ibitekerezo bakeneye bakabatumikira kandi bakagaruka bakabaha ibisubizo by'ibyo babatumye Green Party rero banyarurindo nanjye muri abo ngabo ndimo turifuza kugira ngo muzadutume tugere mu nteko tubavugire ndetse tugaruke tubabwire icyo mwadutumye n'icyo twavuze n'igisubizo cyacyo ibyo niyo politike ya Green Party ni byinshi rero muri uyu mwanya mutoya tuba dufiteho kugira ngo tubabwire imigabo n'imigambi ibindi turayadukomeza tubibabwira inshuro nyinshi turifuza rero ku itariki eshatu kuzajya muri cya cyumba cy'itora ntabwo uzabona ifoto yanjye cyangwa se iy'undi uzabona ahantu hariho inyoni y'ikizu impande yaho niho uzatera igikumwe ukaba utoye ibitekerezo bizarengera umunyarwanda niyo Green Party uzaba utoye rero reka ne kuvuga byinshi ibyinshi tuzakomeza tubiganira rero banyarwanda icyo mbasaba ni ugushyigikira Green Party kugira ngo tugire ejo hazaza tubone demokarasi isesuye kandi turengere n'ibidukikije murakoze cyane mukomeza mu bihangano amahoro y'Imana Yeah.
ngire nsabe baba bashusha rugamba bacu bigire hino mbahaye ikaze C'est comme ça, tu peux ok, il y a dit, il y a dit, il y a dit, il y a Tu peux Eh, kata Dahir Grille Pété Animarero Nuko de Komeje Ahangaha, ou non, tu le rends de Tanzis Nanosak Naga Sketchy Amaroko Hejuru Amaroko Hejuru kugira ngo twakire mu pasteur wa Amaboko hejuru muri tayari hanyuma rero hari byinshi cyane agiye kubabwira bikenewe ahangaha kandi afitiye icyizere cy'uko bigiye guhita birangira vuba ahangaha nyuma y'itariki zingahe nyuma y'itariki eshatu sibyo z'ukwezi kwa cyenda kugira ngo rero mwese musobanukirwe namwe n'abari hirya cyane bumva babikeneye nibaze rwose batwagire hanyuma avuga ikirimi cyo hanze ariko mu by'ukuri muhumure murasobanukirwa nshaka Ariko kubera ko nari ndi Green Party
ngo ni patriote yokwisobanutse ukusobanutse naravuze ngo ngomba kuza yaravuze ngo agomba kuza kwifatanya nayo azagenda hose ngewe ndo muzungu no muzungu murarubona eh no muzungu Mu muzungu ukubera izuba no kubera ngo izuba ariko ngewe ndo umukire no umukire buri muntu wana mwemereye indege ama sina sukundaga ama sina sukundaga wewe asetevu ukuvuga nago muzi gutwara indege aruyizi ahitavuga ati nava hano yamfasha amashati ariko ndagira ngo mbabwire icyanzanye ngo mbabwire icyamuzanye tariki eshatu itariki eshatu ngo gutora green party ngo gutora green party hari sinyoni sitwa yiko sindi kwa mucita mu kinyarwanda ntabwo tucita kagoma cyangwa ikizu ariyo muzatera igikumi niba tuzatera igikumi kugira ngo dutore green party kugira ngo dutore green party uko barasobanutse uko barasobanutse cyane agira ngo mbasengere reka dusengere umwanya ni muto mfite ahandi ngo mbasengere aravuga ubutumwa tugena amatora yatandukanye aravuga ubutumwa aragenda ahantu henshi cyane nta mwanya dufite nta mwanya uhagije ngiye gusubira i Burayi agiye gusubira i Burayi bamwe mushobora kubona nsa n'umunyarwanda bamwe barasa n'umunyarwanda ariko iyo ubaye ahantu cyane cyane ngiye ndi ku ruvu ameze nk'uruvu uruvu murarusa yahageze arihindura rero reka mbasengere ndabasengera mu cy'iwacu nakinya kwaka kuyobora Repubulika y'u Rwanda icyo gihe ntabwo byakunze ariko turabashimira bose badutoye mwarakoze cyane abadutoye bose mwarakoze cyane muri amashyi rwose uyu munsi rero twagarwe no kongera kubaza kubaganiza ariko no kubasaba amajwi yo kugira ngo tuzababere intumwa zanyu mu nteko ishinga amategeko nkuko mubizi tariki eshatu y'ukwa cyenda ukwezi gutaha tuzagira amatora yo gutora abazaduhagarira mu nteko ishinga amategeko amatora y'abadepite noneho icyo gihe ntabwo bazajya batora umuntu ubushize twatoye umuntu ariko mu kwa cyenda tuzatora ishaka rero ishaka ryacu rya Green Party
ifite abakandida 32 harimo n'abagore 14 ndetse n'abagabo 18 muri abo bose nanjye nkaba ndimo icyo tubasaba ni ukubera amatariki 3 tuzadutora nimudutora tuzabera intumwa zanyu tuzabavuganira tuzareba ko ibibazo mufite hano bikemuka nasubira nko ku kibazo abantu bamaze kuvuga kijyanye n'icukura ry'amabuye y'agaciro tuzi ko inama wacukura agasegereti icyo twifuza ni uko mbere y'uko iyo agasegereti ihava yabanza ikongererwa agaciro ikazajya i Burayi cyangwa muri Amerika yarongererwa agaciro icyo gihe yagira icyo dusigira gifatika aho kugira ngo yohereze uko bayicukuye icya kabiri kidushaka ni uko ahantu hose bacukura amabuye y'agaciro hagira ibikorwa remezo bisigara inyuma atari ukuva gutwara ibintu byacu tuba tugasigarira aho niba twaye iyo gasegereti nibura idusigira imihanda ya kaburimbo ejo bundi nazamutse uyu muhanda ngira iya ruguru hari umurenge uri iya ruguru nagiye ruguru ndumva ni urarenga za Rutongo hose ni ibitaka nta kaburimbo irimo kandi iriya mine ya Rutongo imaze imyaka n'imyaka tukavuga se habuze iki ko amafaranga bayakuramo bakayatwara i Burayi kuki umuhanda utagaruka hano nibura tukabona kaburimbo aho kugira ngo tubone imikungugu gusa icyo twifuza ni uko nimudutora tuzaharanira yuko abanyarulindo mugira imihanda myiza umuhanda wa kaburimbo uzamuka iyo ukagereza hari Icumbi ruguru mbese ahantu hose hari kariyeri havuye za gasegereti n'ibindi hakurikizwa n'ibitaro habaye ibitaro byiza nawe n'ibitaro hari barabihakuye sinzi icyo bazahashira ngo sinzi abantu barwaye aho bazajya baza kwivuriza narahageze usanga harabaye itongo twifuza ko ahantu hose hari kariyeri hari amabuye y'agaciro habaye ibitaro byiza akaba amashuri meza akaba amashanyarazi akaba n'imihanda myiza kugira ngo umuturage nawe agire icyo yungukamo aho kugira ngo umuturage baze kumubwira ngo imuka ahantu wari uri nta n'ikintu yigeze yunguka ndetse niba ari no kwimura umuntu nayo bibarwe neza ikindi nk'uko uriya mwana wanyu gusa neza yabivuze tugomba kuba dufite ikarita be kuzajya bacukura ahantu hose babonye tuba dufite ukuntu tuzi aho ibuye ry'agaciro riri bacukure ari aho atari ukuvuga gucukura ahantu hose usanga ejo bundi imvura iguye imisozi yose iduhimyeho itwaye amazu yacu n'imirima yacu twifuza yuko ibyo bintu bisobanuka neza hagiyeho amategeko arengera abaturage arengera ibidukikije byacu natwe adushyigikiye abaturage kugira ngo tubeho neza ibyo turabibizeza tuzabikora ikindi tuzi yuko n'ubundi mutuza n'ubuhinzi inaha cyane n'ubworozi dufite gahunda nziza yo guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi icya mbere tutanga uburenganzira ku muturage guhinga ikintu yifuza mu murima wiwe icyo nicyo cya mbere ari gahunda zo kurandura imyaka tukazihagarika umuntu agahinga icyo yifuza hagiye ikintu cyifuzwa na leta tukagishakira ahandi cyajya guhingwa ariko mu murima wanjye haba afite uburenganzira bwo gushyiramo ikijumba igishyimbo amashaza amasaka nta muntu mpagaze hejuru wambuza cyangwa aza kubirimbura iyo icyo kintu cya mbere tuzakora icya kabiri tuzi yuko hari urubyiruko rwinshi rwize n'urutize rw'abashomeri ndetse n'abakuze batafite akazi kandi dushobora kubafasha icyo tuzabafasha ni iki ni uko tuzabashyiraho ikigega iyi banki ishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi iyo banki yo guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi ntabwo uzajya iguca inyungu uzajya ujyayo ugashaka igishoro muri iyo banki niba ufite umushinga wo korora inkoko ube wazorora niba ari umushinga wo korora ihene ube wazorora ese niyo zaba ari narinjye kuvuga akandi kantu kandi hari umunsi ari umunsi w'abasilamu kandi reka kavuga ariko mwakamenye kariya abasilamu batarya nako ushobora gukora iki gukorora byose ari uguhinga amashu ari uguhinga inyanya ukaba wajya muri iyo banki ikaguha igishoro wakora ibyo kazi kawe leta ikazakora umusoro ariko wowe muri ya mafaranga wafashe utishyuye inyungu ibyo ni ibintu tubatekerereza bizafashe kurwanya ubushomeri ari mu rubyiruko no mu bakuze ikindi kandi mwese murabizi ko leta y'u rwanda yatushyigikiye yashishikariza abanyarwanda gukora amakoperative natwe iyo amakoperative turabishima cyane kandi turabishyigikiye
ariko tufite akantu tuzongeraho kugira ngo bibe byiza kurushaho. Tuzashyiraho na banki y'amakoperative. Abantu bari mu makoperative bafite imishinga yabo, gahunda zabo, bazajya batangamo imigabane, ibe banki yabo ibateza imbere muri koperative zabo. Ibe koperative Bank of Rwanda, koperative banki y'abanyamakoperative b'u Rwanda izabafasha gutera imbere. Aho kugira ngo bajye muri za ekobanki n'ahandi zibasaba inyungu zirenze, bazajya bijya muri banki yabo ibafasha. Murumva ko tugiye kurwanya ikibazo cy'ubushomeri, dufasha amakoperative, dufasha abahinzi n'aborozi, twese dutera imbere. Ikindi nakongeraho, n'ubushize twarakivuze na n'ubu turagisubiramo, ikijyanye n'umusoro w'ubutaka. Umusoro w'ubutaka twebwe twumva nka Green Party yuko ubutaka twabuhawe n'Imana yacu Gihanga ya Old City irabuduha, iduha gakondo yacu. Leta murabizi ko yaje nyuma idusanga muri u Rwanda, ariko leta yaje gutwara ubutaka. Umunyarwanda wese mungaba ari umunyarwanda arakodesha ubutaka kuri leta, nta myanda ugira ubutaka. Wese w'umunyarwanda arakodesha. Abakire bakodesha bashobora gukoresha imyaka 29, abandi mu cyaro bakaba 49. Ikigali ho baduhaye imyaka 20-25, ugasanga ufitemo inzu yawe, ufite ikibazo cyawe uragikodesha. Nawe mutoje uzi ko ari ku isambu yawe wasigiwe na sogokuruza, nawe urakodesha. Icyo twifuza nka Green Party n'ubundi ishyaka rishinzwe kurengera ibidukikije kandi n'ubundi bishingira ku butaka. Ikintu cyose dukora ntabwo wakubaka inzu utari ku butaka. Icyo giti kiba ku butaka, ndetse n'amazi nayo iyo ugeze hasi nayo abayo ubutaka. Urumva aho atangirira, habayo umusenyi hasi, umusenyi wayo ubutaka. Tuvuga ngo ikintu cyose gishingiye ku butaka, tukavuga tuba butaka tubugiraho uburenganzira bwacu, ubu bwacu cya mbere dukuraho umusoro, dushaho n'itegeko bitanga uburenganzira ku butaka, umunyarwanda wese akagira ubutaka, ukabona ibyangombwa bya burundu by'ubutaka. Ibyo tuzabikora ukwezi kwa cyenda kugira ngo nekishe amategeko. Kuri pate oye! Nimudutora rwose ntimuzicyuza, muzishima. Nuko narabwiye ntabwo ndi njyenyine, hari n'abandi bakandida turi kumwe. Kambasaye baze nabo mubabone. Bakandida depite mwese bacu, ndetse akaba arimo n'umwana uvuka hano Rurindo usa neza mwamubonye, ariko n'abandi ntabwo tuvuka kure yaho, twese turi aba hano twese hafi yabo. Hano harimo abagore 14 jyamo n'uburinganire turabikurikirana cyane, nkuko mwumvise buriya mutegarugori abivuga y'uburinganire turabyubahiriza cyane. Hakaba harimo n'abagabo 18 ni hafi kujuje hafi 50% ya byose. Aba bose nimudutora mugatora ku itariki 6/9, aho muzabona inyoni bita ikizu, zuba nta muntu utakizi, abandi bakayita kagoma. Ni inyoni ishishoza ireba kure cyane, iyo twahisemo nk'ikimenyetso cyacu nk'ikirango. Natwe turifuza kuba turi abantu babarebera kure, ukabarebera ku bibazo byanyu tukabikemura mbere y'uko bibageraho. Icyo cyifuzo cyacu kandi ugashyiraho amategeko ababereye, amategeko ukayagiramo uruhare, tukazajya tubaganiriza mbere y'uko amategeko akorwa, ukaza ukaganira namwe ukabwira ibitekerezo byanyu bikajya mu itegeko mbere y'uko bijya ahagaragara. Icya kabiri tukabaha n'uburyo abifuza kuba bagira uruhare mu gukora amategeko. Niba uri umuntu mukuru utazi kwandika kuri interineti, ufite umwana uzi kwandika yajya kuri kompiyuta muri ordinateri yajya kwandika mudasobwa, akaba yashyiraho igitekerezo ku rubuga rwacu rw'inteko, agatanga igitekerezo, agashyikirwa n'abandi bantu,
noneho inteko kicara ikaba yabakoreramo itegeko. Ubu buryo buzaba ari uburyo buje bwa mbere mu Rwanda kugira ngo umuturage agire uruhare mu gukora amategeko no gutanga ibitekerezo kugira ngo nawe abeho neza kurushaho. Kuyipata wewe! Kuyipata wewe! Nuko rero icyo ndasaba nta kindi ni uko itariki eshatu y'ukwa cyenda n'ejo bundi mwese muzazinduka kare mukashyira igikumwe cyanyu aho muzabona inyoni nimubona inyoni aho yiri niho hazaba hari njyewe Frank Habineza nzaba ndimo niho hazaba uyu n'uyu bose bazaba ari aho hari ikirango nta muntu uzaba uriho kuko n'abatora y'abadepite ntabwo dutora umuntu dutora ishaka ubwo nicyo mbasaba nimubikora ntabwo muzicyuza muzishima kuko byabera intumwa nziza kandi murabizi ko bavugiye byinshi bimwe byagiye bikemuka noneho nimudutuma bizaba akarusho mugira amahoro murakoze cyane kuripata oye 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 idipiyara oye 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 mugira amahoro n'ubundi nibyo twagarutseho hano tuvuga yuko tuzi yuko hano hari akazi ko gucukura cyangwa se bacukura amabuye y'agaciro hano cyane cyane tuzi uko hari mine ya Rutongo ababaza Kasegereti aya na Shirongi nabo bacukurayo mu bintu dufite ibya mbere twifuza ni uko icukura ry'amabuye y'agaciro igomba gukurikiza amabwiriza yo kurengera ibidukikije ni ukuvuga ngo bacukure kuri gahunda ariko mu byo twifuza twebwe ni uko twashyiraho ikarita igaragaza amabuye y'agaciro ahari kuko abantu bagenda bacukura hano bashakisha agacukura hariya ashakisha kandi aho bacukuye bagasiga ibyo byo babisigaho batabisibye noneho iyo mvura yaze ikazuzuramo hariya ikateza ibibazo noneho turiyumva ari uko icya mbere ni uko habaho ikarita igaragaza neza aho amabuye y'agaciro ari none iyo nibimara kuboneka bibuze kwa kuntu gucukura mu kajagari ko mu y'agaciro icya kabiri niba mu y'agaciro cyukwa ahantu ibiyobo bibasize cyangwa ibisimu babisibe icya gatatu turifuza yuko ahantu hari amabuye y'agaciro hose hakurikizwa n'ibikorwa remezo nk'ubu ngiye nigenda nageze iriya ruguru za Rutongo nagezeyo ndazamuka mpaka iriya ruguru za Gicumbi umuhanda ni umuhanda mubi cyane w'ibitaka turifuza ko ahantu kandi Rutongo mine imaze imyaka n'imyaka turifuza ko hagomba kubamo imihanda ya kaburimbo kugira ngo n'abaturage ahava iyo mine nabo bungukemo ndetse hakurikije n'ibikorwa remezo bindi ari amavuriro abe ahari habeho n'amashuri meza habeho n'amashanyarazi ni ukuvuga ngo n'abaturage bumve yuko kuba bafite amabuye y'agaciro bifite icyo bibamariye icyo nicyo cya mbere noneho bikurikiza no gucukura muri plani nziza atari ugupfa gucukura mu kajagari icyo gihe niho twakwishimira icya gatatu ku bijyanye no gucukura nabyo ni uko tubyaza tutongera agaciro ayo mabuye y'agaciro mbere yuko tuyohereza hanze niba ari iyo tin ikasagira tiso icukuwe barebe ukuntu bayongera agaciro mbere yo kujya hanze kugira ngo izazane amafaranga menshi amadovize menshi aho kugira ngo yohereze ariyo bita raw materials cyangwa bya bintu materiel premier bikiva mu bitaka bapfa kubyohereza gutyo noneho ugasanga babigarura hano kubitugurisha mu mafaranga menshi cyane byavuyemo natwe dushobora kugurisha ibivuyemo tukabona menshi kurushaho ni ngombwa twateze imbere igihugu cyacu ndetse n'abaturage ba hano za Rulindo ndetse n'ahandi hose hacukurwa amabuye y'agaciro mu gihugu cy'u Rwanda abaturage bati biza byarabaye green party bayibona gute se batarayituma bagomba kuyituma green party nicyo twaje kubabwira muyitumemo ibahagarariye iba ari intumwa zanyu nimuyituma mu nteko ishinga amategeko izagiza kuko izabije kubaganiriza kubagisha inama tukishyaho n'amategeko nabo bagizemo uruhare ariko mu gihe bataradutuma ntabwo twaza se tuhagarira iki haza nyine leta kuko niyo batoye twebwe ntabwo byaciyemo ubushize ariko niba dutuma mu badepite rwose tuzabana nabo rwose ikiba cyose tuzatuza tuganire nawe dushake ibisubizo hamwe kandi ibibazo byinshi cyane bizajya bikemuka mu buryo bwose bw'ibiganiro no mu mahoro ariko ishyaka rya politiki ntabwo ariyo rishinzwe ibyo bintu iyo bintu bishinzwe na leta n'inzego za leta ni ukuvuga ngo ishyaka rya politiki rishinzwe gutanga ibitekerezo guhagararira abaturage niba tutashoboye kuhagararira muri leta tubahagarariye no mu nteko ntabwo ishyaka rya politiki ryapfa kuza kuko ntabwo ariyo ryubaka imihanda ntabwo ariyo ryubaka ibitaro
biva muri budget ya leta icyo twifuza nuko badutumye tukaba intumwa zabo tukaba depute babo twazabavugira iyo mihanda ikaza twazabavugira iyo bitaro bikaza twazabavugira tugashyira amategeko abarengera n'iyo misozi ikabarengera n'iyo biza byose tukabarengera kuko dufite gahunda nziza irahari niba dutuma tuzabikora rwose ntabwo tuzabatenguha tuzaba intumwa nziza Dr. muri mwihuriro nyungurana n'ibitekerezo by'imitwe ya politiki itigiyemewe mu Rwanda mwagarutse ku kibazo cya Caguwai cy'imisoro iri hejuru ndetse n'ubwo Aguwa yazanye ikindi kibazo gikomeye n'ubwo igihugu cyemeye ko hari abaturage bagomba kwishyura abacuruzi muti imisoro nimba dutora tukajya mu nteko imisoro kuri Caguwa tuzayigabanya abantu bacuruza ese mwaba mugira umwanya wo gutanga ibyo bitekerezo n'undi aho muri muri forumu ku buryo mu nteko muzaba mugiye kwishimanya n'abantu ntabwo turabona umwanya wo kubiganiraho muri forumu gusa igitekerezo cyacu ni uko mu gihe inganda mu Rwanda zitaraboneka zikora imyenda kuko urabona dufite ikibazo gikomeye mu Rwanda niyo bita made in Rwanda ya myenda bakora hano mu Rwanda irahenze cyane kubera ko imisoro muzabaze muzabimenya imisoro baca kuri made in Rwanda ya ibitenge bakora hano ni myinshi kuyo bihenze cyane mu Rwanda kugira ngo urebe umwenda noneho kera umuntu ashobora kugura umwenda uvuye hanze uvuye Burayi cyangwa muri Amerika ku mafaranga makeya nuvuga ngo Caguwa yaraciwe imyenda cyangwa ibintu inkweto ntabwo zikiboneka zirahenze cyane kubera imisoro bashyizeho hejuru n'ibyacu dukorera hano mu Rwanda imisoro iri hejuru nubwo ngo umunyarwanda se atatungwa n'iki cyo twifuza nuko iyo misoro yagabanuka mbere y'uko tugira inganda zikora ibintu biciriritse kugira ngo abanyarwanda bashobore kwibeshaho turumva ko ibindi byagombye kugira imisoro kugabanirizwa kugira ngo abanyarwanda bashobore kubaho bashobora kubona ikintu naho ubundi niba imisoro ya Caguwa ikiri hejuru Caguwa ntiboneka mu Rwanda niba ibya made in Rwanda bakora hano mu Rwanda nayo bikaba biri hejuru kandi nabyo ari bikeya biri hejuru kandi ni nabikeye ni ukuvuga ngo leta turifuza yuko leta igabanya imisoro ku buryo yoherereze n'abo bakora bafite izo nganda bashaka gukora ibintu byo mu Rwanda babohereze byorohe bashobore gukora neza ariko mu gihe bitarabaho na biriya twabonaga babireke tubigira none se ubundi tuzambara ubusa tubeho ukuntu tubaye kuko na buri muntu wese afite ubushobozi bwo kugura imyenda mishasha na Caguwa irakenewe ibyo turumva tuzongera kubiganiraho na leta y'u Rwanda n'abandi bafatanyabikorwa bose Santo